Ibi ni ibiryo. Iyi myumbati maze no kubirambirwa, cyangwa ibintu ibi ni imyumbati, ariko hari ikintu kimwe nkwiye kwishimira: rwazana agahora rugira ibyo kurya biryoshye. Ariko hari inkuru kumva wagira ngo Kagabo nasinyanye kontara n'ibibazo reason why. Kubera iki koko? Kubera iki? Reka nkurye, ariko turakora sha. Ninde ufite umugore w'indaya? Ni Kagabo. Ninde ufite umugore usambana? Ninde ufite umugore watwaye abagabo b'abandi? Ni Kagabo. Ninde ufite umugore w'igitomato? Ni Kagabo. Ninde ufite umugore urya cyane? Ni Kagabo. Ninde uhora ucukura amawesi ya buri munsi? Ni Kagabo. Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki? Njyewe ndabirambiwe, kankurya ariko sha. Bisobanuye ngo buretse ndaza kugabanya ibirungo waryaga sha. Buretse ndagabanya ibirungo waryaga n'amata wanywaga agabanuke. Muraho kwa Kagabo? Turaho. Ah, Kagabo, ariko ko mutikiza hakurya umugabo ihajya, komera komera. Mukomeze. Waje kunyisha isahani. Oya, ntabwo ari ukukunyisha, maze iminsi mumeze mute se? Twari turi aho. None se umwumbati wari uri hano wawushyize? Byose birakureba. Ariko uyu mugabo n'ibyo koko baramubwiye, umugore wamaze iminsi ambwira. Eh? Umugore wamaze iminsi ambwira kuri igisambo. Ngo umugore? Okay, ubwo simbimenye. Ah, nivugiraga. Bisobanuye ngo umugore wanjye wamugize nk'agatebe. Nivugiraga, nyamuneka, nivugiraga. Ndabisobanuye ngo umugore wanjye wamugize nk'agatebe. Ahubwo reka mubwire icyangenzaga nigendere. Urebye nari nje hano kuhasaba icumbi, nkareba ko mwahama, wenda nkaba nk'ukwezi kumwe nkabishyura. Bisobanuye ngo umugore wanjye kubikorera mu kinani ntabwo bibanyuze, muje kujya mubikorera iwanjye, ubwo nicyo bishatse kuvuga. Aha rwose wa mugabo, icyo Ndakubwiye ngo nashakaga aha ni icumbi. Aha ni kwa Kagabo, ntabwo ari iwawe. Mbisubiremo, aha ni kwa Kagabo, ntabwo ari iwawe, right? Ahubwo hari ubundi butumwa nari nazanye. Ehe. Hari udufaranga nari mfite. Hari udufaranga nari mfite, ariko nyine Udufaranga se? Ni udufaranga nari mfite: 5, 10, 15, 20. Aya mafaranga 20,000 uzayanywa gato, musaza, rwose. Ugize ngo se ikibazo, ntabwo ikibazo ni se umugore, reka wowe uri umwana mu rugo. Ntiwumva ko umpaye icumbi? Rwose rwose rwose, umubyeyi ni wowe. Uza rwose wicare mu rugo, igikoni kirahari, inzu y'ihene, wajya unandagirira ihene. Rwose turiya duhene two naturagira, ariko umusaza umwe agacupa rwose, ya myumbati ntiwamaho? Urebye ya myumbati. Ugize ngo se imyumbati? Imyumbati zigize ngo yashije? Imyumbati yashije. Nose ntakunda, ariko unyemereye icumbi. Icumbi se? Icumbi. Mwiriwe. Twiriwe. Siko mwamutikiriza ra? Twiriwe. Superboy, umeze ute? Uraho uraho wa mugabo. Kagabo. Yo. Oya oya oya, ntabwo ari Naye. Mbese ibyo ni kamufashe kamufashe. Ugize ngo se? Mwazajya muri ubwo busambo. Oya, ntose. Mwa nanjye ntabwo narimo. Oya, ugize ngo se ibyo kurya, ugize ngo None se mva mubwire. Iki? Ah, nari mva nyine mubwire. Nari. None se Super, icara tube dutera habiri n'ubundi nta kundi. Reka mfe gushyitsaho hano ga. Eh. Ah, ariko se ugira ngo umugongo we. Ah, ah, ah. Yewe, yewe. Reka dutere habiri. Ndabona ushaje ukiri umwana. Shaje gute se? Ese umuntu utararenza imyaka 20 ushaje, umugongo utangiye kuvunika. Aga ni imirimo myinshi tuba twarabakoreye mwa bana mwe. Uzi inshuro dukora kugira ngo mubeho. Ibyo reka tubivamo twigire mu buzima busanzwe. Urazi muri iyi minsi nkunze kujya mu gishanga hakubereye amafi. Wari ibiki? Ugize ngo ate? Niko ibyo ntabwo bibaho. Niko se? Ni umunywanyi wabaye ikintu none. Umunywanyi. Umunywanyi wabaye icumbi se? Ase bajyaga bavuga ko kuri WhatsApp habaho ibintu umuntu yakita nk'amagini. Reka manze ndebe ko wenda iri ryaba ari igini. Reka ndebe ko ari kimwe mu byo babwiye ko ari igini. Ase igiraho hirya. Reka ndebe ko ari igini noneho. Mbabarira igiraho hirya. Ariko Ni wa munywanyi wanjye Kagabo. Munywanyi. Niko. Umva mubwire. None se ushaka kuba ibyo noneho? Ako iyo myumbati. Mwaganira ibindi ku bijya ariko hafi. Twaganira ibindi aho ikintu cyitwa ibiryo. None se mwabaye mwicayeho tukaba tuvugana ko tumaje kumenya. Uramenya iwanjye ni iwanjye. Ni iwawe ariko wahampaye icumbi. Wa mugabo urumva njye natazisanzura. Uramenye utazisanzura ukajya no ku gitanda cyanjye. Uramenye iwanjye ni iwanjye. Rega nubwo ndi uwo mu gikoni ni njye wasohoye intebe. Ubu kwa Kagabo ni kwa Kagabo. Utazisanzura ukajya no ku mugore wanjye. Kamanza njye. N'ubundi se ko umugore w'abantu bavuze ko ari ikiyorero. N'ubundi umugore bisobanuye ngo n'ubundi umugore Kagabo yagiye ku kazi umugore wanjye umusigaraho. Erega wampaye icumbi kandi wibuke ko naguye n'amafaranga yanjye nakuguriye icupa. Kandi uziterera hejuru nzabiguha. Iyo menya we. Duhite dukora hano tuguhamagarire polisi. Iyo menya. Bagufunge. Ubundi njyewe nsigare hano ndi kwidagadura. Ndi kwidagadura ku mugore wawe.